Twige Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Mumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Dusome kenshi tumenye byinshi, muhore muduha urubuga rwo gusoma, bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome. Abanyeshuri bo mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza, ndabasuhuje. Mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radiyo. Muri kumwe n'umwarimu wanyu Ndagijimana Samuel. Murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndi bubahe. Muriteguye? Muri abana beza. Reka dutangire. Banyeshuri, isomo ry'uyu munsi riribanda ku gusoma agakuru karimo inyuguti n'ibihekane abanyeshuri bize. Namwe mukunda gusoma se? Kugira ngo mubashe kuza gusoma ako gakuru neza, hari igihekane kiza kugarukamo kenshi nshaka ko tubanza gusubiramo. Ngaho nimukurikire. Igihekane kiza kuza kenshi mu gakuru kacu ni kwa. Dufatanye kugisubiramo kwa. Ngaho nimugisubiremo mwenyine. Murakoze cyane. None se igihekane kwa murumva cyaba kigizwe n'izihe nyuguti? Ngaho zibwira umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uzivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Igihekane kwa kigizwe n'ingombajwi ka na wa. Reka mbaho urugero rw'amagambo arimo igihekane kwa. Ukwezi, kwanika. Ukwezi, kwanika. Ushobora noneho nawe gutekereza ingero z'amagambo arimo igihekane kwa. Ayo magambo ashobora kuba amazina y'ibintu bisanzwe mushobora kubona iruhande rwanyu, amazina y'abantu, cyangwa se amagambo agaragaza igikorwa. Ngaho nimubwire umuntu muri kumwe amagambo mwatekereje. Nizere ko buri wese yagerageje kubona ayo magambo, akanayabwira umuntu bari kumwe, cyangwa akayavuga mu ijwi riranguruye niba ari wenyine. Niba mwabikoze, ngaho nimwiha amashyi. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane kwa, harimo umukwege, gukwa na kwizera. Murumva ko muri ayo magambo mbabwiye harimo izina ry'ikintu, umukwege, igikorwa, gukwa, n'izina ry'umuntu, kwizera. Ni byiza cyane. Twige Ikinyarwanda. Babyeyi, nk'uko nabivuze mu kanya, isomo ry'uyu munsi riribanda ku gakuru abanyeshuri bisomera. Uyu munsi abanyeshuri baraza gukora umwitozo wo gusoma agakuru kari mu bitabo byabo. Niba umwana adafite igitabo cy'Ikinyarwanda mu rugo, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa elearning.reb.rw. Muraza rero kurambura ku rupapuro rw'163 tujyane. Niba kandi mutabasha kubona icyo gitabo, ntimugire ikibazo. Murakomeza gufasha abana gukurikira isomo mutagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mukitegura. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato, dusomere ku ishuri no mu
byinshi muhore muduha urubuga rwo gusoma bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome. Uyu munsi turasoma inkuru yitwa Kwizera na Kwitonda. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, murambure ku rupapuro rw'163 kugira ngo tuze kujyana. Ku badafite ibitabo namwe, muze gukurikira neza uko nsoma, kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Mwese mwarambuye ku rupapuro rw'163. Nkuko nababwiye, uyu munsi turasoma inkuru yitwa Kwizera na Kwitonda. Dusubiremo umutwe w'inkuru twese: Kwizera na Kwitonda. Ni byiza cyane. Ngaho mwese nimurebe iyo shusho iri munsi y'umutwe w'inkuru yacu, Kwizera na Kwitonda. Murahabona iki? Reka mfashe abadafite ibitabo gusobanukirwa ibiri kuri iyo shusho. Ishusho iragaragaza abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Bari guha inkwavu ebyiri ziri mu kibuti ibyatsi. Siko se namwe abafite ibitabo mwabibonye? None se, mugendeye ku mutwe w'inkuru yacu, Kwizera na Kwitonda, n'iyo shusho tumaze kuvuga iri mu nkuru, muratekereza ko inkuru yacu iza kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe icyo utekereza inkuru yacu iza kuvugaho, cyangwa ukivuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Ni byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje, kuko turaza kureba niba koko uko mwabitekereje ariko byagenze mu nkuru yacu nyuma yo gusoma. Reka rero mbanze mbaha akanya k'iminota 3 mubanze musome inkuru yose, mugerageze kuyisoma neza mu ijwi rituje, hanyuma nanjye ndaza gukurikiraho murangije. Uko musoma, mugende munyuza urutoki munsi ya buri jambo muri gusoma, kugira ngo bibafashe gusoma neza. Ngaho nimutangire. Mwibuke kandi ko inkuru yacu iri ku rupapuro rw'163. Nzakunda gusoma mbiha umwanya uhagije, kandi iyo ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu nawe wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma, kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma, nimuduhe urubuga rwo gusoma. Bana tujye dukunda gusoma, njye buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma neza
bayobozi nimufasha abana kuzagera ku bushorishori bw'ubushobozi bifitemo. Iyo umwana ashobora gusoma burya ashobora no kwiga, kandi iyo ashobora kwiga agirira igihugu akamaro. Uko abana benshi bamenya gusoma niko ubukungu bw'igihugu bwiyongera. U Rwanda rukeneye abaturage bajijutse kugira ngo tugire iterambere ryihuse kandi rirambye. Twigisha abana gusoma. Mubyeyi igisha umwana gusoma, toza umwana gusoma. Bana tujye dukunda gusoma, ye buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma neza nibo batsinda amasomo neza. Ni mu rubuga nsome, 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 mu rubuga nsome. ubu noneho ninjye ugiye gukurikiraho gusoma. Mu gihe ndaba nsoma hari ibyo nza kwitaho. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi nsoma nihuta naruhuka aho biri ngombwa, ndetse nkoresha n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsoma. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Biraza no kubafasha gusobanukirwa uko amwe mu magambo yagendaga bagora asomwa igihe mwasomaga. Kwizera na kwitonda. Kwizera na kwitonda bagiye gusura Gakwandi imushubi. Yabahaye udukwavu 2. Kwizera na kwitonda bashimiye Gakwandi. Kwizera na kwitonda bubakiye udukwavu ikibuti. Ubu bafite udukwavu 10. Kwizera na kwitonda bagurishije udukwavu. Mu kwezi gukurikira batangiye kwizigamira. Twige Ikinyarwanda. Abana, nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya 2. Ku bafite ibitabo nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe mukomeze mukurikire uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza mu gihe mufite ibyo musoma. Kwizera na kwitonda. Kwizera na kwitonda bagiye gusura Gakwandi imushubi. Yabahaye udukwavu 2. Kwizera na kwitonda bashimiye Gakwandi. Kwizera na kwitonda bubakiye udukwavu ikibuti. Ubu bafite udukwavu 10. Kwizera na kwitonda bagurishije udukwavu. Mu kwezi gukurikira batangiye kwizigamira. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo ushaka ko dusobanura kugira ngo bize kudufasha twese kurushaho kumva umwandiko wacu. Ijambo rya mbere ni ikibuti. Reka nsubiremo. Ikibuti. Turisubiremo twese. Ikibuti. None se abana, muzi iki kibuti bisobanura? Ikibuti bisobanura ikiraro cy'inkwavu. Banyeshuri, iwanyu mwaba mufite ikibuti? Reka noneho nkoresha iri jambo ikibuti mu nteruro. Ikibuti cya kwitonda cyubatse mu mbaho. Abana, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo ikibuti? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Nimukurikire twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni kwizigamira. Reka ndisubiremo. Kwizigamira. Turisubiremo twese.
Kwizigamira. None se abana, muzi icyo kwizigamira bisobanura? Kwizigamira bisobanura kwibikira umutungo wawe muri banki cyangwa ahandi hantu hizewe kugira ngo uzawukoreshe mu gihe kizaza. Banyeshuri, hari ikintu waba warigeze wizigamira? Ngaho nimutege amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo kwizigamira. Ni byiza kwizigamira muri banki. Abanyeshuri, mushobora gukora indi nteruro irimo ijambo kwizigamira? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Ngaho rero nimufate akanya k'iminota 3 musome inkuru yose mu ijwi ryumvikana inshuro 2 kugira ngo bize kubafasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Ngaho nimutangire. Nizere ko buri wese yamaze gusoma inkuru ku nshuro ya mbere. Ngaho nimwongere musome inkuru ku nshuro ya kabiri, hanyuma mu kanya turasubiza ibibazo ku nkuru. Abana, none se umwandiko twasomye wabashimishije? Ese muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira gusoma? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko? Reka turebe niba twumvise neza uko byagenze mu mwandiko twasomye. Dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo kwizera na kwitonda basuye nde? Reka nyisubiremo. Kwizera na kwitonda basuye nde?
ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe igisubizo cyawe. Niba uri wenyine kandi wavuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabikoze neza. Kwizera na kwitonda basuye Gakwandi. Nimutege amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Bamaze kugurisha udukwavu bakoze iki? Reka nsubiremo. Bamaze kugurisha udukwavu bakoze iki? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe, cyangwa niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nizere ko mwabikoze neza. Bamaze kugurisha udukwavu barizigamiye. Mutege amatwi mbaze ikibazo cya gatatu. Kubera icyo umuntu yizigamira? Reka nyisubiremo. Kubera icyo umuntu yizigamira? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Kandi niba uri wenyine ukivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Nizere ko buri wese yasubije iki kibazo neza. Igisubizo ni umuntu arizigamira kugira ngo yiteganyirize mu minsi izaza. Abana, ni irihe somo twakuye muri iyi nkuru twize? Bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Kandi niba uri wenyine uvuga igisubizo cyawe mu ijwi riranguruye. Muri iyi nkuru twizemo ko tutagomba gusesagura ibyo dufite. Tugomba kujya twizigamira. Babyeyi, nimwibuke ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri 134 akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye, harimo na TVET. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe inkuru kwizera na kwitonda. Mwabyishimiye namwe? Dutega amatwi umukoro. Uyu mwandiko mukomeze muwusome bwanyu cyangwa musomera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukore imyitozo iri ku rupapuro rw'163, igikorwa cya 7 kugeza ku cya 10. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, wabwira abo mubana inkuru twasomye uyu munsi. Wasoma kandi ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biri aho mu rugo iwanyu. Muze kandi gukora umwitozo wo gushushanya urukwavu. Mu gihe muri be mukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhuka aho biri ngombwa. Ababyeyi namwe, turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mwakoze cyane kwigana natwe.
Babyeyi, iri somo ry'ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa REB e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. bizadufasha mu buzima. Mume urubuga nsome.